cyane nishimiye kubabona kuri uyu munsi. Fame is a gift. My album iri ndirimbo 2022 uwayigura yayisanga kuri platforma akaba yayigura. So ndashimira Top 5 Star, Energy Radio, 5 Star Event, ndashimira Stone Island, The Lion, ndashimira A to Z, shout out to you Mad Bennis, Patrick ndagushimira cyane. Then I see my mom and I love you so much. I love you so much. Sinifuza kubona na vunika gukora cyane binyereka impinduka. Hari igihe nibuka sinari mfite icyo mpora niriva mu bishuko mu mabene n'igitabo. Ubwenge bwari bwiza naje gukora ndicara ndatuza mva mu mwijima. Habaciye intege mbareka nshaka gukora nka murika ibikorwa byiza mfite aha n'abadeva nabona mikoda ndabadeva isuka amadeva mujya intego niyituma ugenda intego niha niyituma nwika torakoraho nabakoramo ndabadeva isuka amadeva mujya intego niyituma ugenda intego niha niyituma nwika porakoraho nabakoramo. Jesus!